ibikorwa by'ubwicanyi bukomeye kuko mu gihe cy'iminsi 14 guhera kuri Noheli 25 z'ukwa 12 63 kugeza nyuma ya Noheli gatoya hano mu bufundu n'ubunyambiriri honyine hishwe abantu barenga 20,000 n'abantu benshi cyane icyo gihe byagizwe mu ruhare n'abategetsi bayoboraga icyo gihe kuko habaye urwitwazo rw'igitero cy'abantu bake bari bavuye Burundi batera banyuze mu Bugesera bahagarikwa vuba n'ingabo z'u Rwanda ndetse bafatanyije na police abapolisi b'ababirigi hanyuma leta ya Kayibanda itegura kwica abatutsi ihereye ku ntara zari zifite benshi ariko cyane cyane izegereye imipaka yewe ni imwe mu mpamvu hano gikongoro bahishe nuko hari hafi ya y'u Burundi mu gace k'Ubuyenzi cyangwa ngo naho barahishe kuko haganaga ku mipaka ngo bwari uburyo bwo guca intege abandi bashobora gutera baje mu Rwanda ibi mbabwira ni ibintu bigaragazwa n'ubushakashatsi bikubiye mu nyandiko cyane cyane inyandiko nashoboye kubona ni inyandiko zakozwe ku gihe cy'Ababirigi na serivisi z'iperereza nizo usanga ibyo bintu bikubiyemo ndetse hari n'inyandiko za ambasade cyane cyane waruhagarariye Ababirigi witwa Barbe nako Barbe yarahagarariye Abafaransa wari uw'Ababirigi wari ushinzwe iperereza n'uwitwa Major Tripin n'izo nyandiko zombi ibyo byose bigaragaramo izo nyandiko zerekana ko Kayibanda ubwe ari we wategetse yuko muri prefecture ya Gikongoro haza gukorwa ubwicanyi yohereza ministre w'ubutegetsi bw'igihugu witwaga Rwasibo Jean Baptiste aza gukoresha inama prefe n'ababurugumestri bo muri prefecture nuko prefe nkeramugaba yinjiye mu bwicanyi mu by'ukuri yabitojwe abisabwa na president wa Repubulika Kayibanda wari uhagarariwe na Rwasibo Jean Baptiste wari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu uko inyandiko nanone zibigaragaza z'abapadiri bari mu cyanika ndetse ni kaduha zerekana ko prefe yayoboye inama muri komine yahoze ari Karama ndetse na komine Karambo ategeka yuko ababurugumestri baho ngaho bayobora ubwicanyi ubwo ni muri 63 ubwicanyi bumaze kuba byarashakuje mu mahanga kuko hari abantu babibonye barimo umwarimu wigishaga muri groupe scolaire Butare hirya ha witwaga Viome w'umusuwisi abibonye arabyandika bisohoka mu binyamakuru burayi binyamakuru bitandukanye bivugwa kuri za radio cyane cyane radio mpuzamahanga y'Abafaransa bita RFI ndetse na radio Vatican irabivuga ubwo ni mu ntangiriro z'ukwa mbere muri 64 noneho hari n'intumwa za kuba ruje no kuvuga umuryango mpuzamahanga utabara imbabare nazo zirabyandika bituma Kayibanda agirwa inama yuko yaza guhagarika ibyo bikorwa nibwo yizi ubwe ariko yabanje kohereza wari ministre w'ubuhinzi witwaga Nkezabera Damian araza ajya mu cyanika impunzi zari zihasigaye z'abana azitegeka gutaha bagasubira iwabo igikorwa kiri kigaragara muri ubwo buryo bwakoreshejwe bwo kwirukana abana bari basigaye batishwe bahungiye kuri paruwasi nuko abo bana imiryango yabo yari yarishwe biranditse mu nyandiko z'umuryango mpuzamahanga utabara imbabare ko bahawe imiryango y'abahutu ikaba ari ibarera kandi harimo abishe ababyeyi babo abo bana rero bakaba mu by'ukuri bagomba kuba barakuze mu buryo bubi ndetse bahishwa amateka y'ababyeyi babo ibyo mbivuze muri make cyane ariko birabereka uburyo iyo gahunda mbi yo kwica yabaye akarande muri aka karere nihuse rero ngeze muri 94 abari bakuru hano murabizi no mu buhamya byajemo muri 94 hani Murambi ndibanda ku ruhare rw'Ubufaransa ariko cyane cyane ngaragaza ikintu gishya wenda abantu badakurikirana cyane ni ukubereka inite ni ukuvuga ni nk'ibice ibyiciro by'abasirikare b'Abafaransa bari hano n'ibikorwa bagiye bahakora ndetse n'amazina y'abari babiyoboye kuko ni byiza
iyo turi mu mateka nk'aya ikombikeka ni nako myemera ko ari ngombwa no kwerekana amazina y'ababigize mu ruhare. Ubuhamya bwa bigaragaje ko hano impunzi zari zihari zishwe kuri 21 z'ukwezi kwa kane 1994 Abafaransa bahagera mu kwezi kwa gatandatu. Abafaransa ba mbere rero baje hano ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatandatu baza baturutse icyangugu bari bagize icyiciro bita kose. Kose ni commando des opérations spéciales, ni ukuvuga ni nk'abakomando bamenyereye imyitozo y'umwihariko. Bari bayobowe n'umuriyeto na koloneli witwaga Etienne Joubert. Etienne Joubert ni n'umwe mu bantu bari baratoje interahamwe igabiro muri operasiyo bitaga Dami muri 1992. Icyo ni kimwe wenda mu makuru ari ngombwa kumenya nuko abenshi muri aba basirikare b'Abafaransa baje hano i Gikongoro Murambi bari baranagize uruhare mu gutoza ingabo z'u Rwanda ariko no gutoza interahamwe mu bigo bya gabiro Mukamira Gako ndetse no mu kigo cya kaminuza ya Nyakinama. Amazina amwe namwe ndi bugaragaze y'abari bayoboye ingabo muri 1994 z'Abafaransa bari baranagize uruhare mu gutoza interahamwe mbere. Ni nayo mpamvu bageze aha ngaha mu by'ukuri ibikorwa byo kurengera Abatutsi ntabyo bigeze bakora kuko bari mu bari baragize umugambi n'uruhare mu gutoza abo bantu. Abo basirikare bari bayobowe na Etienne Joubert bageze hano nabibabwiye mu kanya ku itariki 24 z'ukwa gatandatu nibo bacumbitse hariya mu kigo cya SOS ku Gikongoro hakurya hariya mu kigo cy'imfubyi baba ariho bashyira icyicaro cyabo gikuru. Nyuma y'iminsi itatu ku itariki 27 z'ukwa gatandatu haje abandi basirikare bita abarejiyoneri bari bavuye muri diviziyo ya 11 y'abaparashitiste bo bari bayobowe n'uwitwaga kapitaine Eric Hervé. Nyuma bakurikirwa n'abandi barejiyoneri nanone ni ukuvuga abasirikare b'inararibonye mu bikorwa by'ubutabazi ariko mu myitozo ya gisirikare ihanitse. Ba kabiri bari bayobowe n'uwitwaga kapitaine Nicole. Abo ngabo maze kuvuga bacumbitse mu ishuri rya ACPR ari ryo riri hariya hakurya murabizi aho riri isumba. Icyiciro cya kane cyo cyaje kivuye muri Djibouti, mu gihugu cya Djibouti muri Afurika ariko ari abasirikare nanone b'Abafaransa babaga muri Djibouti. Abo baje bayobowe n'uwitwaga kapitaine Boucher. Uwo kapitaine Boucher we yayoboye abo bantu ariko bakora icyicaro ku Kitabi. Nibo bahagaze ku Kitabi mu by'ukuri no mu kwezi kwa munani abanyarwanda babategeka kujya muri Congo niho hari bariyeri inasuzuma niba nta Batutsi bagenze muri abo bantu bikorwa bikarukorwa n'uyu kapiteni Boucher hafi ishyamba rya Nyungwe n'abasirikare yayoboye. Ku itariki 5 z'ukwa 7 ubwo muri 1994 abasirikare nibwo bafashe inkambi mu by'ukuri horaho b'Abafaransa hano mu ishuri ry'i Murambi. Ubundi bazaga kuhareba bakasubira hariya kuri SOS ariko ku itariki 5 z'ukwa 7 niho bahakambitse. Baza rero bo bayobowe n'uwitwaga Colonel Jacques Rosier. Uyu Colonel Jacques Rosier nawe ari mu bari baratoje interahamwe muri 1992 mu kigo cya Mukamira. Bamaze kugera hano Colonel Jacques Rosier yarafatanyije n'undi wari umwungirije witwaga Colonel Didier Toze bahimbaga Tibo. Uyu Didier Toze rero we yari umuntu wagaragaje cyane nawe yabaye mu Rwanda nawe bari baratoje interahamwe ariko we umwihariko yagize ageze hano nuko yatangarije abanyamakuru bo mu binyamakuru bitandukanye cyane cyane byo mu Faransa abivuga reka mbivuga gato mu Gifaransa imvugo ye hanyuma ndayisemura mu Kinyarwanda. Abanyamakuru bamubajije uko ari bubigenze kugira ngo abuze abicanyi gutera impunzi zari zihani Murambi we abasubiza yuko misiyo ye afite ari ukubuza ingabo za FPR kwinjira muri zone Turquoise ndetse aranababwira ati nibaramuka bahinjiye abo basirikare ba FPR ati twebwe dufite misiyo yo gusenya
ubura bwabo yabivuze ngo ni casser les reins du FPR uga kumanyagura ubura bwa FPR ati niyo misiyo dufite Colonel Didier Tozin yabivuze ku itariki enye z'ukwa karindwi muri 1994 bisohoka mu binyamakuru byo mu Bufaransa ikitwa Rufigaro cyo ku itariki 5 ubukeye bwaho cyarabyanditse mu nyandiko y'umunyamakuru witwa François Ruizé bimaze ndetse nongeraho ati n'umuntu wa FPR wibeshya akinjira aha nta nubwo turi mu mugira imfungwa ahubwo turamwica ayo magambo rero amaze gusohoka byatumye abategetsi bakuru b'u Faransa bibatera ikibazo bumva ko uwo musirikare arengereye nubwo mu byukuri yaravuze ubutumwa byumvikana ko yari yarahawe bituma bahita bamuhamagaza igitaraganya bamusubiza mu Faransa bamusimbuza uwitwa Colonel Sartre Colonel Sartre yayoboye hano acumbitse hano I Murambi kugeza ku itariki 16 z'ukwa karindwi icyo gihe bamujyana ku kibuye kuba ariho ayobora guhera ku iyo tariki rero 16 z'ukwa karindwi 1994 Colonel Sartre bamushimbuje uwitwaga Lieutenant Colonel Eric Dostabenerat aza yungirijwe n'uwitwa Commandant Peguvelo Peguvelo nawe aba bombe nawe yari yarabaye mu Rwanda mbere yahoze atoza abasirikare ba XFAR muri ka Kigali abo bombi maze kubabwira uwo Eric Dostabenerat ndetse n'uwari umwungirije Peguvelo nibo bakomeje baba hano ku gikongoro kugeza operation turquoise irangiye abanyarwanda babasabye guhunga hanyuma FPR ikashobora kwinjira muri iki gice mu byukuri ayo mazina mvuza aha niyo yagombye kubazwa ibikorwa byakozwe bibi mu gihe ingabo z'abafaransa zari hano ni ukuvuga guhera ku itariki enye z'ukwa karindwi kugeza 22 z'ukwa munani bimwe muri byo byavuzwe ariko reka mbigarukeho hano abafaransa bakigera hano icyo babanje gukora ni gushyira ingabo aho perefegitura y'ikongoro hose yari yageraga kugira ngo babuze ingabo za FPR kuba zashobora kwinjira muri gikongoro hani Murambi by'umwihariko nyirimbuga nawe yabigarutseho bafashe impunzi nkeya z'abatutsi zari zihasigaye zarokotse bazivanga n'interahamwe bigatuma interahamwe zarakomeje ibikorwa byazo byo gutoteza abatutsi ndetse no kubica kandi ingabo z'u Faransa zihari zinafite mission y'umuryango w'abibumbye yo kurinda abo bantu ibindi bikorwa bibi byabereye ahangaha ibyo ni bike mvuga habaye ibikorwa byo gufata abakobwa n'abagore ku ngufu bigakorwa n'abasirikare b'abafaransa ibyo ni ibikorwa bibi cyane bahakoreye biteye isoni n'agahinda hari ikindi gikunze kuvugwa yuko abasirikare b'abafaransa bashyize ikibuga cy'umupira hejuru y'icyobo bari baratabyemo imibiri mu by'ukuri mu iperereza twakoreye hano muri komisiyo yize uruhare rw'Ubufaransa muri Genocide mu cyo turi kumwe hano twagerageje gusesengura icyo kibazo umwanzuro twagezeho nuko nk'uko bikunze kuvugwa ntabwo ikibuga bagishyize hejuru y'ikibi y'imibiri ntabwo bagishyize neza neza hejuru y'icyobo gitabyemo abo bantu ahubwo bagishyize ku ruhande murakoze bagishyize ku ruhande ku buryo iyo umupira wagwaga waramanukaga ahubwo bakabyinagira cya kibuga nako cyacyo kuko icyobo bakinyuragaho bajya kuzana umupira wo gukina cyangwa se batambuka bigaragaze ko mu by'ukuri batesheje agaciro abo bantu ariko mu bushakashatsi komisiyo yagezeho ni nawo mwanzuro urimo ntabwo byagaragaye ko ikibuga bagishyize hejuru y'icyo cyobo bivugiye mu buryo bwo gukosora amateka no kugira ngo tujye tujyana n'ibyo bushakashatsi bwagaragaje cyane cyane ko biri no muri komisiyo raporo ya komisiyo y'igihugu bitavanyeho nongere mbitsindagire bitavanyeho ko abafaransa batesheje agaciro abo bantu kuko ikibuga icyo bari batabyemo bakomezaga bakakigendaho bagiye kuzana umupira w'abagurenze cyangwa se bagiye gutambuka batambutse ku mirimo yindi itandukanye
uruhare rw'u Faransa mu byukuri impamvu ndutinza wakanya gato cyane cyane mbabwira amazina y'abo bantu no kugira ngo bifashe mu buryo bwo kubaka amateka kuko ngira ngo murabizi ejo mu Faransa zatangira urubanza rwa Kapiteni Pascal Simbikangwa uregwa uruhare yagize muri Genocide ni byiza ko aba bantu bavuzwe nabo iherezo kuko Genocide ni icyaha kidasaza ko iherezo nabo imanza zazabageraho bakabazwa ibyo bakoze nasaba abantu babaza amateka nako amakuru batanga buhamya nka nyiri mbuga n'abandi ko ibikorwa byabereye aha mu byibuka mukabitondekanya neza itariki ku yindi amagambo yahavugiwe ababahaga amabwiriza bari bo amazina akavugwa kuko imyaka kugenda yigira imbere niko bigaragara ko abantu bibagirwa noneho byagera mu nkiko hakaba rimwe na rimwe kwibagirwa no kwiteranya amatariki ugasanga bitumye hari abagize uruhare muri Genocide barekurwa n'inkiko kuko bashingiye ku icyo kintu kimeze nko kwivuguruza cyane cyane kudahuza amatariki cyangwa se kwitiranya igihe bahagereye ni imwe mu mpamvu buriya yatumye abantu hazigira nyirazo barekurwa nuko byagaragaye ko hagiye habaho kwitiranya amatariki ku bantu babashinjaga ugasanga urukiko ntirugiye gusuzuma kuko niba umuntu yaragize uruhare mu bwicanyi cyangwa atararugize ahubwo akabura navuga ati abatanga buhamya baribeshya kuko bavuga ko nari ndaha naha ku itariki eshanu kandi ku itariki eshanu ntari impari mu buhamya rero mutanga rwose mujye mugerageza mwibuke neza itariki niba ariyo koko yaba atariyo ukavuga uti nkeka ko yahageze ku munsi uyu n'uyu ariko ntubyemeze neza reka rero ngaruke noneho ku gice kirebana n'abanyarwanda kuko kuvuga ko ari abafaransa bagize cyane cyane uruhare ariko abafaransa bahageze abatutsi baramaze kwicwa kwicwa ku itariki ya 21 ndetse hari n'abari barishwe mbere benshi bavuzwe babiyoboye ndagaruka kuri bamwe muri bo Prefe Bukibaruta Laurenti avuka muri aka karere mu murenge wa Musange yahoze ari komine Musange nanone Bukibaruta buriya amateka ye abatabyazi mujye muyamenya uburyo yazanywe hano ku gikongoro yahazanywe aje mu byukuri kuyobora ubwicanyi kuko yaje avuye ikibungo aho yari prefe araza asimbura prefe Habiyambere Yozefu ukomoka ku Gisenyi kuko byari bimaze kugaragara ko prefe Habiyambere Yozefu abanyagikongoro batumvaga neza ubutumwa yabahaga ibi ni ibigaragara muri raporo z'inzego z'iperereza za Habyarimana aho wari uhagarariye iperereza yavugaga ati ntabwo abanyagikongoro bacyumvira prefe Habiyambere ahubwo biyumvamo Nzamurambaho ndetse bakiyumvamo n'agapyisi kurusha ibyo prefe ababwira bati uwazana umuperefe wo muri MND ari kukomoka ku gikongoro byafasha mu gukumira PSD ndetse na MDR kuko ziriho zigenda zigira abayoboke benshi kurusha MND nuko rero hatekejwe kuzana Bukibaruta nk'umuntu ukomoka muri aka karere kugira ngo we uziranye n'abantu baho ashobore gukumira MND nako MDR ndetse na PSD yaje rero afite ayo matwara yo gutegura Genocide afatanya na Colonel Simba mwavuze afatanya n'ababurugumestre bari benshi abasuprefe cyane cyane bari hano kuri prefegitura barimo havuga Imana Frode Ward mwamuvuze muramuza bari aha ngaha muzi havuga Imana yari umuntu w'umusinzi n'akazi kari karananiye menye hari kwica ari cyo kintu yashoboye kurusha irindi ariko isaha nk'iyabaga yasinze atembagara icy'ingenzi rero twanashimangira nuko hano ku gikongoro ndacyakoresha amazina ya kera kugira ngo byorohe niho Perezida Sindi kubwabo yaje gukoresha inama ku itariki 19 z'ukwa kane ndetse azana na Minisitiri Kambanda na Minisitiri w'Intebe bavuye ku gikongoro bajya Butare basaba gutangiza ubwicanyi ariko inama zari zaragiye zitegurwa mbere bigaragara rero ko uwitwaga ko ari perezida w'igihugu yabanje kuza hano akoresha inama mu bayobozi ba hano bafata ingamba yo gutera hano I Murambi mu cyanika kaduha n'ahandi ni ikintu gikomeye
kubwicanyi bwaratangijwe n'uwari perezida wa Repubulika icyo mujye mukibuka kandi munagitsindagire ikindi kigaragara nuko muri urwo ruhare hari n'uruhare rwagizwe n'abarabayobozi ku nzego z'imiyoborere ya prefegitura kuko ikindi cyaranze aka